yamuragiye Liberata wahawe inka kimwe n'abagenzi be bemeza ko inka bahawe zizabafasha guteza imbere imiryango yabo. Izi nka ngo biteguye kuzifata neza kugira ngo bazaziturira abandi bigere mu miryango myinshi bityo ababyeyi babona amata baha abana. Ibi ngo bikazafasha gukumira no guca ikibazo cy'imirire mibi mu karere ka Nyamagabe. Ubu ndishimye cyane kuko mbonye ngiye kumpa amata ngo gicane byari byarazimye. None murongeye mutubyigirije cyane bavayoboze mwabitekereje mukamuje kudutyandicanirira tukaba tugiye kunywa amata tukaba tugiye kongera kugarura itoto ariko hose nzayifata neza kuri utahananje nzoroza abandi tuzarinda abana igwengera tuzakamera abaturage natwe duturanye nabo tungiye guhindura mu mibereho yanjye tuzatera imbere nzafasha abaturage duturanye nzabafasha abana bagwingiye ntabwo bazabura amata. Umuhuzabikorwa wa Senefu inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Nyamagabe Nyirantagorama Marie Thérèse nawe ngo afite icyizere ko inka bahawe zizabafasha guhangana n'iki kibazo cy'imirire mibi cyane ko muri aka karere bafite abana 39 bagifite ikibazo cy'imirire mibi kabije aho bari mu mutuku. Akarere kacu ka Nyamagabe kagaragaramo ikibazo gikomeye cyane turi kurwana nacyo cy'imirire mibi mu bana. Hagaragaramo ikibazo kindi cy'ubutaka busharira. Izi nka rero baduhaye zigiye kudufasha kongera umusaruro kandi zinadufashe gukura abana mu mirire mibi n'igwingira. Nicyo kibazo ahanini dufite cyituraje ishinga mu karere kacu ka Nyamagabe. Mu karere ka Nyamagabe uyu munsi dufite abana bagera kuri 39 bari mu mirire mibi kabije abo twita mu ibara ry'umutuku ariko tukagira n'abandi bana bari nanone mu mirire mibi idakabije bagera kuri 215 bari mu ibara ry'umuhondo. Ushinzwe iterambere ry'umugore n'ubukangurambaga muri Senefu Rurangwa Majoro Anselme avuga ko Senefu ifatanyije n'abafatanyabikorwa babo batandukanye uko ubushobozi buzagenda buboneka bazageza inka ku bagore benshi. Tugenda dusaranganya mu karere hirya no hino dufite ubushobozi twakwirakwiza hose icyarimwe, ariko nk'uko inama y'igihugu y'abagore ishinzwe ubukangurambaga igashingwa kubaka ubushobozi bw'abagore no kubakorera ubuvugizi ndetse dukoranye n'abafatanyabikorwa, niyo mpamvu tugenda dukomanga hirya no hino tukabona abafatanyabikorwa hanyuma icyo tubonye tukareba tugahitamo aho turi bujyane. Ubu rero hari hagezweho muri aka karere ariko izo nka muri rusange zari 19 hano haje 9 izindi 10 twazijyanye mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza. Mu gukumira no guca iki kibazo cy'imirire mibi mu bana, umuhuzabikorwa wa Senefu ku rwego rw'igihugu Kamanzi Jacqueline yasabye abagore muri rusange kwita ku kibazo cy'isuku mu ngo zabo cyane ko niyo umwana yabona byose adafite isuku ihagije bimugiraho ingaruka mbi. Consolate Kamagaju mu karere ka Nyamagabe.